Keza. Umeze ikintu cy'igikoko man, numva ruhanutse mwana. Oya, genda mwana wanjye, cyaguyemo ugikuyemo ute mwana? Wakujemo isuka mwana? Oya, ukubita mwana, urukubita burya ukabona uragiye mwana. Action. Cut. Wagabo. Muzi ko abagabo bagira ingo iyawe mbwira. Ese nawe murabyemeye? Ndacyagufata, ndacyari kugufata. Ese murabyemeye we? Naje. Turebe. Ariko mwaje gusebe nta n'ubu. Inkweto yiwe bana baye. Ntabwo turi Ngiyi mani hano. Mani uzi ko ntabwo ari joke mani do yaje hano. Iri hano, iri hano. Abashumbeze mute? Ndizera ko meze neza. Ni Jose wanyu, nagarutse. Reka mbabwire rero inkuru nziza mutari muzi. Umva. Twese Jose akunda kuvuga gutya. Inkuru nziza mutari muzi. Okay, babwire bakora share. Bakore subscribe n'ibiki byose. Comment, barebe. Mana we, murakoze cyane. Mwah, turabasomaguye ahantu hose. The best akunda. Ako kantu wana. Hey, my beautiful people. If only for a moment. Cyane ikaba irabonetse. Yo! Ahangaha twegera inyuma. Oya, nibyo, reka turi mu cyaro. Reka turebe hanze. Dutera inkunga njye na Derek. Derek bahetse kuri bafone. Njyewe iyanjye nanjye yaguye muri wese. So bantu dukunda subscribe, mukora share, comment. Kugira ngo mubone uko mukora cyane se. Kugira ngo tubone tugura telefone. Murakoze. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start before the quiet and the scars. When the world felt small and your American Jew. hands felt warm. Take me back to the start. If only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Have truths in this late night chat. Both of us knowing what a line that. Funny how we talk like we're fine. But your name still lives in my rhymes. Dufashe muganga hariya. Wagwana, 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 mwana wanjye. Umeze ikintu cy'igikoko man, numva ruhanutse mwana. Oya, genda mwana wanjye, cyaguyemo ugikuyemo ute mwana? Wakujemo isuka mwana? Oya, ukubita mwana, urukubita burya ukabona uragiye mwana. Cut. Mani mwamanutse gutya tukagira mani mumbabarire mani. Kandi atubwiye ngo turaturuka Ivana sire. hariya. Nabasabye mumwe muzamuke na. If only for a moment, take me back to the start before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start. If only for a moment. Bagahita basa nk'aho bamuzenguruka. my new boyfriend. Reka, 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 ndamwisabye. Reka, Baranyanze. Guys, I'm a single. I don't need that one. Gakura bakavuga muri gakuremo your girlfriend abibone ngo ni single. Guys, njye ndi single. Urashaka Single. chéri se? Ndi single, ntabwo nkeneye uyu mukobwa. Why? Uyu mukobwa nawe muramuzi. Why? Ese ariko ubundi njye mfite ikibazo. Icyo abakobwa bateye gutya we, mudusubize muri Ese ko comment. ingofero yawe yahindukiye? Ntabwo cyabura ibyo kikubagaho. Tuzi ko abagabo bagira ingo iyawe mbwira. Ese nawe murabyemeye? Ndacyagufasha, ndacyari kugufasha. Ese murabyemewe? Naje. Reba hejuru turebe. Ariko mwana bisere nta n'indi. Ingofero yiwe bano bayo. Ntabwo turi Ngiyi mani hano. Mani uzi ko ntabwo ari joke mani zo yaje hano. Iri hano, iri hano. Uzi. Umukobwa rero. Oya, ntabwo mubaze ngemeretse ibintu byanyu. Mani why nyine imeze icyo Fox? Ukeneye ubusobanuro. Namuci yitwa D Fox. Ukeneye ubusobanuro. Mungu biti. Dore moto. Imeze mubaye iki? Wowe wapfuye byarangiye. Cyari gushaka location. Motari mujuge, urumva babyita injuga. Wapi, reba yambaye agakote mana Mani ari uzi ko ari ibya nyabyo. Bafite akanwa kamwe. Ntabwo yabyemera, ntabwo ariho. Mubaze Fred impamvu. Mubaze Fred. Ntabwo ari byo. Akamana cyangwa Imana imbabarire. Mwese n'undi yari yanyanze, ntacyo nari kuba ndamira, sibyo? N'undi yari yanyanze. So umuntu nakwanga ujye umurabura ingoto ye yarahengamye yaje kuri uru ruhande. Mbase. Aho kubaho. Ubundi mureke njye mbasobanure, sibyo? Iyo uri indwanyi, cya mbere na mbere ntabwo ujya ubu ese kuseka, banza utuze, banza utuze. Ndo wabonye Banza bari kumwe. Banza utuze, tuza, tuza, tuza. Ngewe ngiye Niyo baba ari single. Tuza, banza wumve. Niyo mpamvu ndi single. Ntabwo ari romantique uwo mujene. Ntabwo ari roma, dore ingoto ye yarahengamye. Aya ni amaco yo kugira ngo nyine ntangire nkore bya bintu nyine, bya bintu ku kazi mbikore, bya bintu ku kabari. Ntabwo wabishobora, uzi ko utari Derek. Ntabwo nabishobora. Noneho no mujiriro twarakinanye, muzarebe agira isoni. Urakoze. Ntabwo babara yarahe ntase, ntabwo wapfuye. None se Ariko ubundi uzi ko aravuga ikakora se? Turebana nawe kuri Oya, ntabwo ari. Ni iyi ikora bro. Nyine reka ntabwo ari nyine reka mubwire, ujya ubona akenshi kuri bano bakinnyi b'abasitari, uzarebe Rotiko. Cyati yabara. Afite ibikumwe by'ibimani, sibyo? Kiri mfateti. Ubwo rero Mama kiri mfateti. Ubwo rero nanjye Ntabwo twambaye agapfukamunwa twe, ntabwo ari bugaragara isura. Ni ukuvuga ngo ni nko guturuka hariya twagiye. Icara ugira vuba vuba. Wicara kuri moto. Ninde? Wowe. Wowe ugiye kurasa. Ambara mask. Oya, ubwo akate musubire nk'hariya uriya mugabo ari. Twagiye. Noneho Kata. Kazu, Dusubire. Namwe muhere hariya umva. Where is your gun? Where is the gun? Umva se gusa mu Umva nyine, umva ukuntu bimeze. Bitonze, banze bamenye. Ni ukuvuga ngo wowe uraza aha ngaha bageze Inenge zubahwe, iriya yo irarenze. Uraseka akaboro kavuge. Fatireho mani. Niba hari na script wari wateguye. Oya, subirayo. Subira inyuma tuyikore. Muturuke hakurya. Okay, twagiye. Mwegere Wazanye hariya. telefone yawe? Bari guhita bahamagara akazuba. Ninde ufite telefone? Sinzi hano nimba. Abantu bashungera, muze mbahe akazi. Ararya n'ifoto natwe ariko. Rero akazi ngiye. Ngo uriya mwana arasa na Nyambara. Aha twagiye. Dore Nyamba. Uyu muntu nagwa, ndashaka ko muvuza induru, uyu aratabaza, mugende mumutabara ahantu uyu nguyu yaguye. Nibyo byonyine, sibyo? Ntamujyariye, ndabohereza. Aha, Mwe muri inyuma yacu. Mugende. Hello basasa, nubwo mbyitereyemo nazi ibyo ari byo, ni iki mwabwira abantu babakunda? Uzi ibintu turi kureba? Dufite rodo queen boro. Muri kureba ya nyashi yese? Ntabwo ari uwa nyawe, ni umukobwa wigize. Yandikiye nde muri mwebwe? Ni nyine ndi kwereka piro ukuntu umubebi. Baretse tukamwereka abantu. Oya, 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 utadukora dukurira. Utatwicira kariyeri. Tatuzimya. Ushaka kutuzimya. Sine. Screen. Ushaka kutwicira kariyeri wowe. Ni umukozi wo mu rugo. Uyu ni umurebe yakoze kuri wa kamera wawe. Turi kureba Yoro the Queen wo mu Rwanda. Wamubonye? Man, icyo cyana ni fresh, ariko ntabwo arutuye. Uriya nta makuru aba afite n'ibyo yamuha. Uriya mubebe asigaye ateye neza, man. Niwe yarakoresheje ibiki? Yaribagishije, sibyo? Asigaye afite nyashi, amwita Yoro Queen aka ugahita umyutinga. Bahita bakwica. When the world felt small and your hands felt warm, take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Harya ni ibiki? Take me back Kugira ngo ubivuge to the babyumve. start before the quiet and Agukiriye. the scars. When the world felt small and your hands felt warm, take me back Bazi ko iyo to the telefone yigaragaje ko start. yazayishyira. If only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Have truths in this late night chat, both of us knowing what Yaramenetse, mu ntera inkunga kabisa. Nyine nubwo nari proud yayo cyane. Ariko ni iyawe. Ni iyanjye kuko. Iruta iPhone y'undi muntu. Iruta iPhone. Aya ariko byihorere. Oya, iruta iPhone y'undi muntu. Niko n'ubundi biba bimeze. Kuko ninjye uza icyuya cyayo. Hajya baravuga ngo umwana utwara igare yiguriye Arusha. ngo ntaho aba ahuriye n'utwara Benz yaguriwe na se. Cyane. Oh, ubwo ku igare ryanjye ndayoboye. Ko mwicaye ku zuba? Gutarama. Ayaya, njye nahoze ndeba ari hakurya nkagira ngo ni hafi yo mu rugo. Ubanyasa kuriya, ariko hari ama etaje. Iyo ndi mu rugo hari igihe ndeba hakurya nkabona view nyine zijya kumera kuriya. Kazo, reka ngufate nze kugushyira kuri thumbnail. Reba hano ngushyire kuri thumbnail. None se Ni bazi nk'ako wabibonye kantu bya bintu? Kako gahita gakora umuti. Ako kantu ukoze gahita gakora umuti. Ako wakuze. Reba. Man, uzi ko noneho wagira ngo ufite imyaka. Rafre. Nka 20. Hano boro urangiye umumotari wamurangira kuko yazaye. Mu Rugazi. Mu Rugaryi. Mu Rugazi. Mu Rugazi. Bwira umumotari akuzane mu Rugazi. Indera. Nagera kuri sitasiyo ya Ndera. Urumva? Akate munsi yayo. Akomeza ku gahanda aze paka bageze. On quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Reka duhere gutya kugira ngo natwe twifashe 65. Ntabwo Kazuba yandusha ibiro. Oya ndagusumba Kazu. Shaje bigara gute? Wowe urashaje. Shamana musaza shaje kabisa. Abana batatu bro. Babiri. Batatu. Babiri n'igiti. Batatu n'igiti. Babiri. Mama Dali ni batatu Ni batatu. Njye urumva ko mba nkuzirikana. Navuga igice nkazabizira. Ego. Ibintu Njye ntabwo yahakanye. Ufite igihamya. Okay. Urabesha. Uriye kuba umutegereje? Urabesha. None se kutuza kugaragaza zino nkweto. Kandi ngo ndi umwana wo mu bakire, umwana wo mu bakire yigana bodasi. Mwaramubwira nkazana icyo bita catch bro. Kuramo izo nkweto papa. Ntabwo nazambara. Ni kwera. Ntabwo zamwira. Zamutega. Namukwira. Yoye kandi mbona afite ikirenge gitoya. Yajya aterura mu nzira nze inyuma yawe there is a car. And your hand is warm. Take me back to the start, if only for a moment. Wajyana igitambaro ariko nazo ntabwo. Freddy mushyiremo zaka. If only for a moment. Ese ninde ukubwiye ko ibyo bintu ari byo nari nsetse? Muri hasi. When the world felt small, Ariko muri kuba aba enjeniyeri. take me back to the start. If only for a moment. Nesi yufunga. Ntabwo byakunda n'ubundi. Amariza udusirimu wa kintu. Izo nzu twanjye. Kazuba yakwishyuriza mu mujyi. Kandi udukweto ari udukweto tungana neza mu tubanzaniye tw'uruhinja rwawe. Shaje. Ore. Nihute neza. Ibintu no kubigenza. Amasaha bro. Ndari kubwira nanjye. Serious. Ndari kubwira Undi baca umugani mu Kinyarwanda ngo akebo kagiye mugabo. Ndi kwambara. Ngehe kandi ari aha. Wegenda mani baragutegereje. Ibaze ko ntegereje nasoje. Nzeyima ndashaka media. Kazu ugiye kutwiriza hano.